Waje tukagenda. Ariko se tuvugishe ukuri? Hasi. None se? Turi mu rugo navuze ngo ushaka kumureba ngo uramukeneye. None tugeze iwabo ku irembo, utangiye kunyihinduka. Rero ko mfite ubwoba, reka Arahari. Arahari? Arahari, waje tukajya kumureba, waje. Yesu we! Waje tukajya kumureba. Umva nkubwire sasa, reka. Kandi umva nkubwire, urimo urigira idage ibyo. Uriya mwana nzamwitekurira nukomeza kuzana ibintu by'ubuzanga n'ubugoryi aho ngaho. Utikura ni ukugira ute? Nzamurombeka ni nakumurombeka. Si wavuze ngo urasenga koko? Nubwo nsenga, agakiza, uriya mwana ararenze. Agakiza nagashyira hasi, bro, narangiza ewana, wow, tujye kumera ahubwo wikigira idage. Mbabarira cyane. Kandi umva nkubwire. Njye ntabwo nata penetesiyo. Ndimo ndakugira inama nk'inshuti yawe, umva. Uriya mwana uramufata n'abandi baramwitwarira, kandi sinzatuma abandi bamutwara. Njye nzamwijyanira tujye kumureba. Ariko se mbabarira. Ngwino tujye kumureba. Njye ndasenga pe. Sawa, Ibi bintu turakumureba. ntabwo mbijyamo, ndakijijwe. Waretse kwigira idage. Oya, genda umwijyanire rero. Kaza mwizanire. Mwijyanire pe. Sister wanjye, meze bite se? Yewe, ushaka kutumya None se wa mugabo wamara gushaka nyine, mara gushaka cyane cyane, ifarya neza. Ntabwo uri kundeba, umeze ute? Eh? Umeze ute? Njye naraye neza. Nsuhuza nyine. No, gute se? Gute? Uriya niwe akuzanye, si njyewe rwose, mbabarira. Sindi chéri wawe. Wende. Chéri wawe. Koko ngiye ko nkijijwe. Eh? Uzi ko mfata n'amasakaramentu? Ni ukuri ibyo bintu sinabijyamo. Ariko se ntabwo usenga? Eh? Iyo si dayimoni iri kukurimo? None se si Imana ntiyabiremye ngo tubikoreshe? Gusomana. Ibiki Abachéri yaremye? Kuba abachéri basomana hari ikibazo? Ko mama adasoma, papa? None wacyureka. We, wowe nyoko asoma so? Eh? Wose wavuyeho kugira ngo ubeho uzi byaraciye mu zihe nzira? Eh, ubwo naciye mu kanwa. None se reka ngenda senga, ndi umukirisitu. Yesu we, Mana! Nsoma hano, gira vuba, gira vuba, azana uwo munwa w'umushyitsi. Reka nkubwire. No. Umva nkubwire, padiri yaratubwiye ngo Ngaho banza uruhukemo gatoya. Uri kumva? Gatoya, sibyo? Ngaho mbeshya beshya twumve. Padiri yaratubwiye ngo iyo umugore ngo arakaye, ngo Satani ngo ahita ahaguruka. Wongeye kongereranya rero chéri wawe, ugiye kumugereranya na Satani. Hakirushe wanjye. None? Ko ntari nagusaba se? Waza reka nkabanza nkagusaba. Ukansaba se? Ukansaba? Ubundi tugahita He? tuba abachéri. Ubundi ubwo wambaye isengeri? Hmm? Wambaye isengeri? Nambaye ishapure. Ehe, mwimenyere ngira ubwoba ko intama yagukandagiye. Intama? Umuntu aba agomba no kugira umuntu akareba ko washitukaga. Kwa nyogokuru hari Nta intama kintu nyinshi. Nta kintu uri kumva? Eh? Mu mubiri wawe nta kintu uri kumva? Uri kunkirigita. Ibaze we. Uri kunkirigita. Gira amabizi, gira. Yewe Mana we, nyogokuru kandi nimuhamagara ashobora kuzana akagukubita umwuka. Yesu we, Imana dusenga itugirire ubuntu, kubera yuko dayimoni imaze None se reka kugenda. nkubaze, reka nkubaze. Uje hano gukora icyo ubundi? Nimba ndi ni iki kikuzanye? Kiriya gihungu cy'amabya atatu kirambwiye ngo Atatu se? Arambwiye ko ari uwo mubwiye ngo umuherekeze uze kureba chéri wawe. Rero wikigira ibintu by'ubucucu aha ngaha. Njyewe cyangwa n'uriya turi kumwe? Ariko urabona imyaka mfite yo kwirirwa nkinishwa njyewe? None se njye Imyaka mfite niyo nkeneye umuntu uri sérieux, kandi nawe uri sérieux. Nkeneye n'umuntu ndambagiza tukagira gute? Okay, reka. Uransoma cyangwa ntabwo nsoma? Buretse nkubwire. Urabikora? Buretse nkubwire, buretse Nyine nyine ugerageza hano. Reka nkubwire, reka, ndashaka gutaha, ni ukuri ndashaka Umenya ibyo wumvishe ubwo se wanjye nakwereka. None ubu koko reka Ndaharira reka mbe ikintu. ntashye. Arega buriya rero ndazira ubusa, ni Imyaka ukuri abakobwa kw'Imana. tuba dufite ntabwo ari iyo gufata ngo mwirirwe mudukiniraho. Ubu se amenyo atatu avuyemo, none se ubu ndi kuzira iki? Umva mubwire, umva nguhe agatekerezo. Yego. Hagarara neza. Mpagarare neza gutya? Humiriza. Yego. Humiriza. Ngo ni ukumva icyokere cyaje mu kibuno se? Umvira nkubwire, nkugire inama. Humiriza. Ndahumirije. Ngaho humeka. Ute? Ufureshinga ubwonko nyine, wumva utuze. Ubikora inshuro eshatu. Humeka umwuka uwuzamura, wongera uwumanura, wongera uzamura, wongera uwumanura, kugira ngo ubashe gutuza. Ndeba hano, ndeba ukuntu ugiye kugenda. Mamayi. Reba, banza urebe hano ngewe. Yego. Kugira ubashe gutuza. Ngo kangahe? Gatatu. Noneho ndahita naha? Iyo urahita utaha uhumirije. Mpumirije. Ni kandi nyine Ubu se gake gakeya. Ubu se nahumiriza ukankuramo iyo kotsa koko? Urayigira se iyo botsa? Reka nkwereke, banza umperekeze. Urayigira iyo botsa? Kora ibyo nkubwiye. Amenyo agiye ku ruhande rumwe, ni ukuri kw'inyanya. None se ubu koko nkirambura ubu yanzanaga he koko? Noneho reka nkubwire, tuzaze duhurire muri penitentiaire cyangwa muri kiliziya, sibyo? Uzi n'ibindi, hari iwacu hari akazu ko hanze iwacu bafite badakoresha. Birarangira nkucyuye. Oya. Birarangira nkucyuye, oya, cyangwa ubikora.